Ikaze mu kiganiro nanone, ni cyane cyane TV, turabemera cyane. Murabona hano twari twibereye mu rugo nyine, ni mu byaro, turabakunda. Murabona aho hirya agira isoni cyane. Rero twamufatiye ahantu, ariko ujye ujya byumva. Oya, hari igihe nahuye n'umuntu ararambwira ngo ushaka gifite ubwoba bwo kuzapfa. Ose mu muryango wajyana umuntu umaze imyaka 100? Arimo si mu muryango we bayo? Mwarimu ufite 120. Aha, wowe uri umuzagira ingahe? Ngewe ntabwo njyamo. Musore. Ndasaza nkongera nkavuka bundi bushya. Nkazavukira ahandi hantu. Umaze imyaka ingahe kuva ubayeho? Ntabwo mbizi kuko ntabwo nzi igihe navukiye. Muri make wavutse bate mu masaka? Ubu ushobora kubona ndi umu ndi agasore keza gutya, ariko nyine maze nk'imyaka buri 1000 wenda. Amaye, kuva isi yaremwa? Ewe, njyewe yanjye ubwo ntabwo nayibara, niba umaze 1000. Reba isura yanjye ariko ukuntu Kuko ibikanga. ntabwo wowe urashaje. Oya, si ugusaza, ninjoro ndiyuburura. Oya, hari igihe. Reba ukuntu umeze. Oh? Ubwanwa bwawe bufite icyaka. Oya, si icyaka, ahubwo ni intuza, iyi bayita suna lakibara. Umuntu uzi ko niyo ngenda, ngewe iyo ngenda mu muhanda mba mbona ngenda nk'amafaranga. Ngera nk'amafaranga. Ni ukuri ngenda nk'amafaranga. Hari igihe natambutse ejo bundi, iza bitanu ziranyanyagiye, nanjye nyoberwa aho ziturutse. Ariko utavuga amagambo yashize, vuga. Ahangaha nyine muri kureba ni ahangaha tuba twibereye. Ubu mo hirya hariya harimo ibindi byumba bikaze, birimo ibyuma bikaze utabura aha. Cyane cyane TV iratwika ye mama we. Weho niba gukora subscribe, ko urabizi n'ubundi nutayikora uzashya, nutayima se n'ubundi uzayihana. Ko uyu mwaka nshaka ko muzanterekera ku buryo uzajya uri mu cyumba iwawe ukanterekera. Iki kibazo cy'uwo mwaka ni ikibazo. Ibintu byose wapanze bifite vision bizana na corona. Ngo ngwiki? Noneho bizazana n'urupfu we. Oya, ubundi Yewe. Corona, reka nkubwire, buriya corona ibaho pe, ariko se ubu yatwara umusore mwiza nkayo? Bogari, icyamamare, inkotanyi Twibereye cyane. hano twirira no kutunyobwa. Oyoyo. Utuntu twose, utubuto tuba duhari. Ntabwo ari utwo gusa. Ah, n'umuneke. N'umuneke. Harahiye koko. Weho kora subscribe, ubundi udutwikire natwe, ejo bundi utwohereze link tugutwikire, kuko n'ubundi nta myaka 100, nta bukwe. Washatse nta bukwe, kandi yaravuga ngo azakoresha ubukwe. Niba hari ikintu cyabayeho, ba basore bose baba barigize igunge mu ishyamba. Bose kubera corona bararongoye. Arahiye, arahiye, arahiye. Hari ukuntu bari kugera mu buhara. Njye ejo natambutse ahantu, mbona tukaba turi kugenda tuvuga: mbe igisore kibogari, mbega umusore uteye neza. Ndababwira mwe kumvuga nararongoye, bigahita bagira bacika Hari intege. ikibazo cy'iki gihe. Iyo umusore arongoye, nibwo abakobwa bamukunda. Nicyo kibazo. Ikibazo ni iki? Ikibazo baba bavuga ati abasore ntibashoboye akazi. Aha, n'ubundi niko bimeze. Iyo uri umusore uba uri umujangweri, iyo umaze kurongora abakobwa bose bahita bakwemera. Hari n'uca akibebeza ngo ariko mana, ngo uracyambwiye. Mbega igisore, nk'ukuntu uresha gutya. Umwanya Mbega igisore ngo nakoramo kize kuriya. Namwereka amatuza yanjye akavuga ati mbega uyu nguyu ntinde se naburahamu, ayiwe. Ariko ubundi ubwo si ukomoka mu muryango w'ibwami? Buriya reka nkubwize ukuri, njyewe ubundi nkomoka mu muryango w'ibwami, kuko Rwabugiri uramubona, Ruganzu, ikirenge cyanjye kingana n'icya Ruganzu. Ninjye muntu ufite akarenge gatoya muri iki gihugu cy'u Rwanda, ariko akarenge kanjye ni gatoya, ni keza. Nkomoka mu muryango w'ubwami. Rwabugiri yavukanaga na sogokuru, sogokuru yavukanaga na Sebugindi. Ubwo icyo ni igisekuru cyanjye ndi kubabwira, muri kubyumva? Ariko icyo gisekuru, subiramo igisekuru mvuze. Rwabugiri wavukanaga na Sebugingo. Ehe, Sebugingi wa Sebugogo, Sebugogo wa Seburindi, Seburindi wa Sebusaza. Birakunaniye. Iki ni cyo gisekuru cyanjye nkomokamo. Rero uyu mwaka mwitonde, mwitonde neza, ntazabazamukira. Mwitonde, iyo avuze ibintu, akavuga ibintu birimo vision, mujye mumenya ko hagiye kuza ibintu Bibi, Icyorezo. icyorezo. Kirimo n'urupfu. Ariko rora yaraje, murayireba. Noneho ngiye kuzazana nanjye indi ndwara yitwa gititibuzi. Gititibuzi uraheza uzabyara neza ugasara. Iyo ni gititibuzi igiye kuzaza. Izaba itwika, umuntu azajya agenda ari gusa. Asuzumira, ugasanga umuntu ngo ni umusore indwara ngo kakorora durara uducurane. Ngiye kuzazana nanjye indi ndwara. Ubu mu bushakashatsi bwanjye muri laboratwari yanjye, ngiye kuzana indi korona, noneho igufata iyo bayita gititimuzi, iragutitibura. Ngo giki? Gititimuzi. Iyo ndwara yo mwirinde, mwirinde cyane, mugume mu rugo. Noneho iyo ngiyo nta byo kwambara agapfukamunwa, isa nzayishyira no mu byo kurya, kandi ntaho bukwepe. Hari abantu bakunda igiporezo ko ni ukubatega ubunyobwa, imineke, voka, abo bantu n'amandazi. Iyo ndwara niho izajya ifatira. Mwirinde kurya, mugume mu rugo iwanyu, ubwo muhatwika. Kandi muri iyi korona, muri iyi guma mu rugo yarangiye iwacu, niba utarariye umwana uri ikigwari. Maze bagumye mu rugo, n'ubundi nta n'ikintu ndiho. Oh. Twe twari turi kuhatwika mame ni cyane cyane ntiwibagirwe subscribe mu myaka 100.